Moro imana mwahisemo gukurikira ibico TV ngende ndahiro Valence Papi turacyari mu karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda twasuye umusaza Aroni ari mu kigero cy'imyaka ufite imyaka Aroni mukeza ngango Aroni mukeza ngango ni umusaza ushesha kanguhe ufite imyaka ubuyungiye kumara n'uwa 88 umusaza w'imyaka 88 twamusuye aka gace ni kamwe mu duce twatuyemo umwami Ruganzu n'amabwo twasuye umusaza Aroni w'imyaka 88 y'amavuko isaga by'umwihariko reka tumwakire kugira ngo agire byinshi adusangiza ku mateka y'uyu mwami Ruganzu maze rero ibya Ruganzu nzi natuye ahangaha nsanga nyine bavuga Ruganzu no kurerwa inahangaha nsanga Ruganzu bavuga ko Ruganzu nyine hari ku kirenge cya Ruganzu hano impuhu hakaba ikibuguzo hari ikibuguzo hari ikibumbiro hari naho ngo baterekaga ingobyi bahekaga mu mwami hekwaga umwami ariko sinakubwira ngo ndamuzi kuko simuzi cyakorera mu mateka n'ubu ibimenyetso byari bihari nuko abishakiraga amafaranga barabikubise bakubise ibyo bibumbiro ngo imodoka ibonaho inyura ariko ubundi ahangaha nari nari mpatuye nkagira inka nkahagira imvura yaba igwa nk'uku nguku igihe cy'ibibumbiro inka zigashoka zikanywa hariya ku kibumbiro inka zanyu zarahanyweraga zarahanywaga kandi rero numva mu kuhasura bagumye kuhasura benshi n'abamashuri bagiye baza bakahasura ubundi amateka yihariye y'umwami Ruganzu nuko yavuye inaha hari icyo waba uyaziho oya ariko ubundi abami barahatuye hari ku kirenge cya Ruganzu hari mu imashiro hariho hari igitwiko aho ni hariya no busanzwe hariya hari amashuri hari amashuri hari ahitwa kwihinda nyine igitwiko ngaho aho hose hari ahantu hagomba gusurwa nyine namwe abanyamakuru nk'uko mu mpuzamakuru kugira ngo abana bawe bakiri batoya batazibagirwa nk'aho hantu bakasura mukaharuba muze kuyaho kwihindaho n'igitwiko kwihinda n'igitwiko n'umwimashiro akaba akahita mwimashiro hakorerwaga iki byagendaga bite mwimashiro ubwo hari mwimashiro nyine baga no kwihindaho naho umwami yari atuye Ruganzu n'ubusanzwe Ruganzu mu mbamwe amateka
ujya Rugandu ntabwo ndi kwatuye kwihinda abandi bami batuye abandi ba ni bami batuye undi abantu bami batuye ntabwo ndamazina yabo ariko nyine ngo hatuwe n'umwami uwo mwami rero ahatuye hari ku aho ngaho kwihinda hari mbese hari ku kirenge cya Ruganzu hani Mpushi mu mpinga ya Mpushi hari aho ngaho mu Imashiro ndakeka ko kera nyine mu Imashiro ubwo naho babagaba nk'uko ubu ngubu abasirikari baba ahantu bakagira bakahigira kurasana no ubwo icyo gihe rero urumva mu Imashiro kuko ari mu Imashiro naho bigiraga imikino ni umwami akaba yari atuye aho kwihinda ariko umwami wari uhatuye ntabwo umuzi oya ntabwo nzi ntabwo nzi amateka se cyangwa amavu n'amavuko yo kuhita akano gace ikivumu cya Mpushi na Nyarenga byaje biti ku kivumu rero kera ngo hahoze isoko ry'abacayi bagiraga ngo bahacururizwaga abantu bakabajyana mu bindi bihugu niko kuhita ku kivumu cya Mpushi hakaba bahacururizwaga mbese hari isoko ry'abacuruzi nk'uko bavuga bati inyenaka hari isoko ry'inka naho hacururizwaga abantu hari abacayi b'abantu ubwo rero numva naho abantu bo muri iki gihe nk'amwe w'abanyamakuru mwajya muhasura akamenywa kuko hari aho ngaho nababwiye hari intuza hakurya ndagenda mpibagirwaga igitwiko hari kwihinda hari no mu Imashiro hari no ku kirenge cya Ruganzu hari ku kivumu cya Mpushi na Nyarenga hakaba hari isoko ry'abantu hari mbese na no ku kirenge cya Ruganzu nyine nk'uko nakubwiye nahababwiye ubwo aho hose ndumva mwajya muhamenya mukahavuga mukaharata nyine n'abakiri batoya bakajya bahamenya ntihazasibangane none muzika ayo mateka yabaye ahangaha wumva ari n'amateka yakabaye agirira umumaro abato none ubona hatagize igikorwa aya mateka atazasibangana hatagize igikorwa igikorwa cyakorwa namwe abanyamakuru mukiri batoya kuko igikorwa cyangwa ahantu indengakamere naharatwa n'igihugu naha igihugu naho Rwanda ntabwo ari kuvuga ngo nahayine naha urumva nahajemo naha y'u Rwanda ruko tukahamenya abanyamakuru bakahamenya bakasura aho hose bakasura bakamenya amakuru yaho namwe mutamenye rero umwe rw'abanyamakuru mukiri batoya hasibangana nyine ikindi rero ni ukuba mwahashyiraho intege abo bishakira amafaranga barimo kuharimbura ayo mabuye nanone barahasibanganya n'ibikorwa bikazimangana tubujye aho mu Imashiroho ubu hari n'amateka nyine yaho ko hari amashuri numva mwakomeza kuharata ubona byagiriza ihe ngaruka ku gihugu amateka nk'aya sibanganye amateka sibanganye haba ingaruka kuko abakiri batoya n'ubu mukihavuga mwebwe tukihavuga twebwe naho tugereye ahangaha ni uko hagumye gukurikiranwa hakaratwa hakavugwa
atavuzwe rero urumva hasibangana urumva hari no no ku aho bita ku rucuncu na hakera hirya ku rucuncu naho ni muri kano gace ni mu gica cya ruguru kintu cy'amarangara cy'amarangara harya amateka yo ku rucuncu ameze ateye umuze byagenze bite hari icyo yaziho ku rucuncu se ku rucuncu ni ukubyumva nanjye nambara ku rucuncu nayo se ntago nyise ni ya kera nambara yo ku rucuncu umwihariko wa kano karere cyangwa se wayo mateka yose nk'ahantu habaye ubwami umwihariko waho nuko haratwaga hakamenywa bakahasura abamashuri barahasura n'ubu nk'aha muri Mpushiho hari n'abazungu bajya baza kuhasura ku masenga hari barahasura abo bazungu barahahora na buri cyumweru cyo bakora rero abazungu sinkizi ntabwo nzi ibyo ari byo ibyo bakoramo simbisi abazungu barahasura buri gihe nta kwezi gushira batahageze ubwo rero kurumva kuhasura namwe mukahamenya ibice byaho mukahaganira urumva byagirira igihugu akamaro kuko igihugu nayo cyajya kihamenya hagasurwa tuvuye ku bijyanye n'amateka tugaruke ku buzima bwa Muzehe nyirizina mu buzima bwawe wabayeho ute wakoze iyihe mirimo wabayeho ku ngoma yande kuri ubu bwo ubona tugeze he kuba ku ngoma yandi ngoma nzi neza ni iya Rudahigwa tuganiriza ingoma ya Rudahigwa kuko nari umwana Ruzagayura yateye ndeba yitwa Ruzagayura inzara yitwa Ruzagayura iyo nzara yari iteye ite iyo nzara yari inzara mbi yishe abantu cyane yishe abantu ibate ibite ariko cyane mu gihe cy'epfo amajyepfo yawe ubwo ndi ya ndiza ndiza se ni amajyepfo muri ndiza na Gisenyi yari inzara mbi cyane yari inzara mbi yishe abantu inaha ngaha rero ho hari hameze neza hari hakize hari hakiri u Rwanda Burundi hari abashefu n'abashudushefu aho ngaho rero aho niho umva ko aho bita nyine ku rucuncu hari hakera abakera bari bahazi ntabwo ibyo amateka yaho ni uko nkumva ntabwo mbizi neza ariko ibyo nabonaga nabonye narebaga naha kuri Mpushi igitega cya Mpushi na Mpushi na Nyerenga nkumva mwana hasura mukajyamo muvuga mbese nk'abo bagiye bacururizwa igihugu babajyanagamo ubwo ntihariho abo basize n'abo bagize nabo baje bagera bakagera nk'aho abantu bakahasura bakamenya aho iryo soko ryari riri sabo abantu bacuruzwaga nandi bakajyanwa n'abanyamahanga sinabamenya baba bacuruzaga kuko hari abantu nyine bakaza ngo bakagurira abantu harya watubwiye ko aho hari ku ngoma yande ku ngoma Rudahigwa hari Rudahigwa ndetse ku ngoma hari ya Musinga hari habanje ya Rwabugiri hakurikira ya Musinga hakurikira ya Rudahigwa rero yakurikiwe n'aya matora ya Rudahigwa yakurikiwe n'aya matora Kigeri yaje Rudahigwa amaze kugera Kigeri ntabwo yamaze mu mwami mwigihe Kigeri ndahindurwa ndamuzi yaje no ku Kivuma aha ngaha
yari umusore mwiza cyane kigenda witwa kigenda hindurwa ariko ntabwo yamaze mu mwanya yagiye ati mu kugenda kwe Rudahigwa yamaze gupfa bati hari kigenda hindurwa niwe usimbuye Rudahigwa amara igihe gitoya atambagiramo mu gihugu asura igihugu baramutura musura yaje nawe ku kivumu ahava rero agiye numvise ko yapfuye ejo bundi bubaha muri imyaka ubwo bwo yagise nibyo hari ahantu henshi cyane hari ahantu henshi hari ntuza hari hakurya mu Bumbogo hari amateka y'Bumbogo yitwaga Bumbogo kwa Cyirima Cyirima kwa Cyirima hano intuza mu Busekera aho ari Busekera yaje kugenda te Kigeri yaje kuva mu gihugu ate icyo gihe Kigeri yagiye mbese uko yagiye intambara y'itanu n'icyenda irimo ku itangiye Kayibanda atangiye ku batangiye mbese ibya politiki mu intambara y'itanu n'icyenda nibwo yavuye mu Rwanda agenda ahunga aho yahungiye rero ntamenya icyo sinabikubwira cyakora intambara y'itanu n'icyenda nari ntuye aha ngaha kuri uyu musozi nuko niyo mateka ni aho kumuze ibumbogo aho ngaho niho ngo batangiraga imiganuro mbese hari ahantu hasurwa cyane hari ahantu mu Bumbogo hari ahantu hatangirwaga umuganura imiganura imbuto n'ibindi byose nyine byerekeye imiganura hari iteganyagihe mu Bumbogo hari iteganyagihe bakaba abakera ngo babiru bakagirira iteganyagihe ngo bari hari mu biru ko nanjye mbyumva cyakora none n'ubu ngubu niba ni hari kuhakira isimbizi kwahitwa ku kabindi hariya muri Kigali mu Bumbogo muri Kigali hariya ku kabindi niho hari muri Bumbogo se ni Bumbogo n'ubundi ni Bumbogo Bumba hari henshi hasurwaga nagendaga hasurwa mu cyakurikirana simbizi ni irihe banga mwakoreshaga kugira ngo ube mwashyitse iyi myaka muze ibanga ryari ibanga se ryakoraga uretse ibyo cyo hambere se ko hari gukora bagakora imirimo y'akazi n'agahato bagakubitwa bakanakubitwa sinakubeshya ubu bagakora imirimo bakakubitwa bakubitwa nande n'abatware n'abashefu n'abandi bose ese kuba abantu bo muri iyi minsi kuba urwaruka rw'ubu rutagikubitwa niyo mpamvu rutarama oya nakubajije ibanga mwakoreshaga kugira ngo mube mwabasha kurama imyaka nk'iyi ibanga ni Imana yabaga hibereye ko Imana niyo yamenyaga ibyihe igihe cyo uzamara n'ubu kandi n'ibizi ibanga ni ibanga ry'Imana Imana yagiraga ikamenya igihe cyawe Imana se utayezura hari awahuraga nayo Imana se wahuraga nayo
nuwayizeraga akizera imana hari hari amabanga ya yabase yabakoreraga amadini hari amadini yamabanganye nakagira amabanga n'abatware bakagira amabanga nubushe ubutegetsi bukagira amabanga yabwo nubu kandi buracyagira amabanga wamenaga ibanga ry'ubutegetsi rero sinzi uko yamerewe kuba bamumeraga nabi kuko yabagamenye ibanga naho wumva habo baba bame n'abandi harimo amabanga ubona kuri ubu hari urubyiruko cyangwa abarimo kubyiruka uyu munsi wa none bashobora kuzageza mu myaka nk'iyanyu imana niyo imana niyo ibimenya kuko ntiwabwirwa n'ikizihe cy'umuntu se nawe uri umunyamakuru warize ureba aho ugereye aha ngaha hari ubwo wamenya ibanga ry'umuntu ngo azamara imyaka iyi n'iyi nuko n'ibindi rero n'ikindi ni ibihe by'iki gihe by'igihe twarimo rero byari kumenya ntiwamenyaga igihe uzamara imana niyo yabimenyaga habaga ibintu hakaba intambara hirya no hino bakabaga intambara mwabami bakagira bakajya mu bihugu bakagarura ibihugu n'ibindi ku myanya mbyumva ariko ntawamenyaga igihe cy'umuntu ntabwo wamenya igihe cy'umuntu kereka imana niyo yamenyaga igihe cy'umuntu ikayihagira muzehe kuri iyi myaka yawe ufite wabyaye imbyaro zingahe ufite abuzukuru bangahe n'abuzukuruza abana mfite imana yabanje kunyima kubyara nabyaye abana mfite abana babiri gusa umwe yari yatuye igitarama undi n'uyu turi kumwe bose bafite abana b'abuzukuru ni icyenda ufite abuzukuru icyenda ndakuzukuru kamwe bambaye nakuzukuruza ni kamwe akuye uri aha ngaha uri aha ngaha ni kamwe akuzukuruza nako yakabyaye igihe hari n'uyu nguyu niwe ufite ako kana nako yakabyaye vuba aha ngaha hari n'uyu mukazana n'uyu mwuzukuru wawe niwe wakubyariye mwuzukuruza mba rero ntuye cyakora ntuye aha ngaha nkamenya abantu nabo bakamenya hari igiti batubwiye kiri hariya ruguru ngo cy'amayobera cyitwa ngo iki kiriya giti ushaka kukimenya se ushaka kukimenya se kizajya bizagenda bite kugira ngo nkimenye gusa ukimenye igiti cy'abanyamaguru igiti cy'abantu bakuru se ko ari igiti cyanjye kikaba kiri hariya kikaba cyamaze imyaka n'imyaka kiriya giti rero ubwo yagiye abanyamakuru murashaka kujya kukivuga kuri radiyo kiriya giti ko ari ibanga se wabidusangizaho ukatubwira mujya kukivuga mu gihugu hose tukavuga tuti muri Kamonyi hari igiti gifite impumuro yihariye gifite impumuro kandi kiriya giti ntikimera kuva igihe cyagiriye ntabwo kiramera kiriya giti rero izina ryacyo gifite amazina abiri urumva cyitwa umusibya n'umusekera umusibya n'umusekera wagikuye hese akamaro kacyo ni akahe akamaro kacyo iki ni igiti cyari hariya cyateretswe n'imana niwe wagiteretse kibera aho ngaho nta handi kiri hagati aha ngaho cyakora najyaga mbona nk'igitere cy'ikimera aho kingana gityo n'iyi nkoni yanjye hajyaga haza abaza kugisoroma ugasanga turakirwandiraho bashaka kugira ngo cyume icyo gihe kiba aha ngaha nta n'ahandi
imbuto yacyo wari wayikuyeheze wari wayikuyeho imbuto yacyo imbuto yacyo yavuye hakurya muri Buganda uribuka umwaka wagitereye oya ntabwo wibuka ntabwo mwibuka icyo gihe wari ukiri umusore cyangwa wari umusore ari ku 59 59 cyangwa na gakiki muri 59 cyari igiti cy'igiti kizamuka neza kikugikura iki giti se akamaro kacyo nyirizina nakahe akamaro kacyo reka akamaro kacyo kibaho ngaho kikaba igiti gusa ni igiti nk'uko kibona ni igiti ikindi rero nanone niba harimo harimo n'abakizi wenda harimo abakizi wenda harimo bajya baza kugisuruma kinagiteye kubera ku imbuto yacyo imbuto yacyo ikora iki se nibwo akamaro kayo akamaro kayo nakubwiye ko ari igiti kikaba igiti kikabaho ngaho abakizi bakagisanga nawe ubwo se urumva wowe utajya utakibaza hari ubundi biti tugera biterwa tuzi ibiti by'amapera amavoka imyembe kintu kera hiki umuntu ashobora kwiramuza nta kintu kera cyo umuntu ashobora kurya kiba hariya gusa kiraho ngaho kikaba igiti ariko uzi ko hari ibiti namwe abanyamakuru hari ibiti ngo n'abavuzi bagihanga bajya kuvuza abavuzi ba gihanga rero harimo abavuzi ba gihanga bajya bajya kukivura kugisoroma kino kifashishwa mu buvuzi kivura iki ntabwo nakikubwira rwose nagiteye indwara kivura simbizi bizizwi n'abo bavuzi ba gihanga bajya kuvuza barumvungurire kuri iri banga pe barumvungurire kuri iri banga ikintu iki giti gishobora kuba kivura nimba ari n'umurinda nkuba wasanga n'ikigabiro nta muntu ushobora kuza ngo agire icyo yibahamye reka nkubwire icyo ngicyo rero muzajya mukibaza abavuzi ba gihanga kandi ari wowe wagiteye nige nagiteye nagitereye abavuzi ubu se muganga kwa guha ikinini akiguha uzaho cyakorewe ariko turabuze akubwira se akubwira ikintu agikoramo iki giti nacyo twitega ko kiba cyavugwamo binini iki giti rero urumva niyo hanyuze ugasanga gihumura kikagira impumuro yacyo kuri uyu musozi urumva nacyo kiba gifite icyo gifashije wenda mu buzima bwa buri muntu uza kugisoroma akagisoroma akakijyana akajya kureba uwagiha akamuvura icyo gihe cyavura yarenda kivura akagenda akaza bakamuha inzoga akanywa yewe n'ababaga i Kigali nk'uko uvuyeyo nabo barazaga bakagisoroma ariko rero naho ibyo kumbaza ngo kivura iki ibyo ntabwo nakikubwira si nyiza nzi ko ari igiti nateye kikaba kiri hariya kirahumura mbese nawe uzi kugira wenda wanagisoroma ukajyanamo agahumuro kayo niba bagikoramo ntujya wumva ko gihumura neza nk'amavuta niba bajya bakeneye bakajya kugikoramo n'amavuta n'ibindi nsinzi icyo sinzi ariko icyo nagiteye nzi ko kigize nk'ubu se ko turagenda tugasanga aho buri giti kiri kandi impumuro yacyo rero nayo ntabwo gihumura nabi simuze kuva wabaho hari indwara wigeze urwara indwara iki narwaye indwara yo mu nda ndwaye mu nda nagiye n'ibitaro barambaga n'amaso rero amaso yo nyajya vuba afite imyaka uko ari mfite imyaka itatu urwaye amaso ariko mu myaka ibiri ho ndampumye burundu sindeba nk'abanabaga bahangaha nkabyuka nkubaka nk'uko mbonye banzanye ahangaha niko banzana umukecuru wanjye
nyina wabo bana nawe arigendero yagiye mu mwaka ushize umwaka amaze ari mu kumara wa kabiri ihangane rero mujye musura aho hantu tubuge nk'aha hantu rwose n'iki giti cyawe tuzajya tugisura kuko iki giti kiri hari hari ibiti tujya twumva ngo abakobwa bakoraho bikabatera amashaba ngo ibiti bigize wasanga n'iki ngiki ari ryo banga kibitse ibanga kibitse rero muzaribwirwa n'abavuzi ba gihanga abavuzi ba gihanga harimo abakizi murakoze cyane reka tugushimire cyane tukwifurize ku Fereko muri kumwe se nibaye yararivuze ngo dukomoze ku bijyanye n'akazi wakoze harimo n'ubupasiteri wabaye pasiteri akazi nakoze rero nanga n'ama kubana nabyiruka umuntu w'umwitorero iri itorero ili bitaga prudensani butu na prudensani yitaba presbuteriene kubana hari indi torero nagiyemo ariko ndasura hose mba hose yewe ni Bugande ahitwe na Mutamba mu muri Buganda na habaye mbarokore mukurishira nagezeyo ahitwe Kantwaro mu Burundi nagiyeyo hose turi mu murimo wo kubwiriza ni ndimo gusura amatorero ndiza ahitwa ku iswa kuri shiru numba kuri shira nyahitwa inyange ishogweri ya nakonzwa kwaye kwari kugenda nkagenda nyinyo nyo muri iyo myaka yange yose mba mu itorero no kugeza n'ubu ndacyari umuntu uri mu itorero nubwo nahumye ndi mu itorero ntabwo sinago nigeze naratara ngo ndajya hirya no hino ni umuntu w'Imana Imana nindeba kugeza n'ubu n'umeze nuko umusigaye meze nka Lazaro meze nka muri iki gihe meze nka Lazaro uko yari ameze yari ku meza yo y'abakungu ubu nanjye niko meze ndarya si ntacyo nkora nuko nibyo ngibyo nitungiwe n'Imana kuzageza igihe Imana izavuga iti dore igihe cyawe ni iki ku by'amatorero rero nibyo ntabwo nabaye pasiteri sinzi gusoma sinzi no kwandika nk'ijambo wibuka muri Bibiliya ryagufashaga ni nk'iri kuri ubu wibuka hari menshi tubuge mu gihe Imana yagiraga ka ikagira abo bari kumwe n'abanzi bakabajugunya mu matanura yakumuriro icyo gihe bakavamo ari bazima Saduraki Meshake Abedenego n'abandi benshi baramo iminsi itatu icyo gihe akavamo akajya kubwiriza i Nenewe icyo gihe nabwo hari mu bihe byageraga ubwo rero murumva ko icyo gihe hari mu gihe gikabije natwe turacyari kuri ubu hariho amatorero menshi ndetse n'amadini ubona aya madini y'inzaduka uyageranye no ku gihe cyanyu ubona ivugabutumwa rihagaze rite ivugabutumwa rero mu matorero hari amatorero arimo kuza ataza aza adashyitse akwiriye kurwanywa ndetse hari amatorero kuko n'aha ngaha ndyamye hari nayo njya numva aza mu mwijima akada nijoro ugasanga ari nijoro mbese abikomeje bityo mu matorero n'aya madini numva hirya no hino nta dini numva ariko zitandukana n'Imana yose aragana ku Mana ariko amadini aza nijoro yo mu mwijima yenumva ntahuriye n'Imana
ubibona nkaho turimo kugana ku ndunduro y'isi mugani wa bubu indunduro indunduro y'isi iza ntabwo ntabwo isi turimo numve isi izakangushire ahubwo izashira abayiriho isi ntahizaje isi ntahizaje ariko abayiriho tubazakira none se abaza nijoro uza ngo aze gusenga nijoro akararabyina kandi nijoro habyina abasatani kera hahozeho ababandwaga bakaba barabaryangombe abo babandwaga no kumanywa kumanywa bakareba iyo dini ikaba yari imaze kwerekera uruhande rumwe ikaba ari bo niba ari bo bagenda nijoro simbizi kurumva se abantu bagenda nijoro basenga nijoro iryo senga rya nijoro ni ari idini oya nk'abajya mu byumba by'amasengesho se nabyo ntabwo byakabaye ari bikorwa ibyumba by'amasengesho dore idini namenye ngasanga igize hari idini y'abisilamu hari idini y'abaprotestanti iyo yari y'abaprotestanti hari idini y'abadiventisi ayo madini yajyaga ahagaragara menya nayo ngayo bashyiraga hariya bakabandwa menya ubwenge nkajya tubashungera tukanyira ariko ayo madini yadutse ubu ngubu aza nijoro yayo si njye ndi mu barenga bagenda icyakora bazasigara izabagirira ingaruka bizagira izihe ngaruka ingaruka izagira ndakikubwira ingaruka yo gusenga nijoro ingaruka yo gusanga umuntu mu nzu nijoro ingaruka zizabamo nk'izihe ariko se nazibwirwa n'ikimana ko ari izizi kandi hari umwenge ingaruka urazibwira ingaruka se ingaruka agiye mbona ni uko imana yitemera ko hari ibigenda mu mwijima imana ishaka ibigenda mu mucyo amanywava nk'ukuje ukaza ku manywa tukaba tuganiriye ku manywa bivuga ko iyo nza nijoro ntabwo ari kumpa ikiganiro oya nta nubwo nagukingurira nijoro nijoro uw'ijoro ntabwo uzi uko agenda uw'ijoro niba agenda twafashe ashyira mu mufuka we uw'ijoro niba agenda ahasanze igitoki atema akajyana ni uw'ijoro ijoro ni ijoro nta cyagombye kuba gikorwa mu ijoro barara babyina mu ijoro ugasanga no ku gasozi aho bagize ugasanga bahononye bari mu bintu ijoro ni ijoro ntabwo nkwemerera kubwira ngo uzagende uzagira abo ubwira ngo nibajya mu ijoro ngo bari mu madini nta dini ry'ijoro nibasenge ku manywa habona bahabwe igihe cyabo bamenye bamenywe ariko n'aba nijoro n'aba nijoro hari abo nigeze kujya numva babanje ngo bamunga umwema abandi bose ibyo bose bihereye iruhande rumwe bisa n'ibindi bigize murwanye rero mwe abanyamakuru nimurebe ibizagirira agahugu igihugu akamaro murebe abazagera mu gihe cyo gusaza nk'aho tugeze murebe uko bazasaza namwe mbese wenda namwe muri mwe wenda muzasaza tuzasaza cyangwa se niba mudasaza imana aho yabageneye abageneye gusaza uzasaza niyo imana niyo ibizi ni uko ariko rero murwanye amadini ya nijoro kuva nabyiruka nabyutse ndi muto ayo madini nakubwiye wumvise aho nagiye ngenda hose ntaho nagiye nsanga idini ya nijoro semuze ubu perezida wa repubulika uramuzi oya uwo narinzi nabonye rwose narinzi neza ni Kayibanda ntuza na Kigeli ndahindurwa namubonye aza gusura aza agenda asura igihe bibi ariko uko yahise atya
nta kundi yasubiye inyuma uyoboye urwanda nta uzi oya ntago muzi mbonda mubona mubona no kumwumva shwi kumwumva kumwumva ndamwumva eh umva bavuga karinde ndimo kumwibaje kubyibaje kumwumva ndamwumva eh ariko nahundi rero kandi anoje urwanda wakajye imana ariko ariko nanoje urwanda nuko abakure yacu bamwe ntitumenye yaratanze yatanze amatanya kugira amata ariko bamwe ngo ntiyicahica rwanda bamwe baratwima batwima nakagiko akagiko inkoko nakagiko inkoko batakaduha nko baho ndangaha ubu ntanga mituweli ariko baratanga aho haba mituweli bakiri batoya bakibasha gukora ukorera amafaranga dore nk'ubu mbese hari nko hakurya ahangaha barakura amabuye ukura amabuye agakura itura y'amabuye itura ifite ibihumbi 20 n'ibindi 20 ariko bakarenga bakamuha imituweli ayakorera akayanywera ariko giye ngo nkanjye ko ndaha sindeba simfite icyo ndya singira nte ariko ngo singikwiriye bivuze ngo gahunda yagira inka ntayuzi oya ndayi nuko yumva nuko yumva ariko nakumubwiye ko batambata nakamene k'iyi barimenye ariko ndayi imana yacyandeba Bamuze turagushimiye cyane rero tugushimiye impanuro nziza duhaye ariko dusoza nyakubahwa Perezida wa Repubulika cyangwa se uyoboye u Rwanda kuri munsi wa none yitwa nyakubahwa Paul Kagame ari wambwiye uti namwe bagiye ntabwo nari gusoza namukubwiye noneho uvuze ko gahunda yagira inka mutigeze muyibona yemwe nta nigira inkoko noneho urasaba iki kugira ngo ube wabashaho kurushaho gusaza neza nk'abanyamakuru kugira ngo tubwire uti uyu musaza yadusabye ko twamukorera ubuvugizi bumeze gutya ubu si nkubwire uko ndaha niteganyirije kuva icyo gihe cyose nagendaga niteganyiriza nari ntabwo ndasabiriza usibye ko mu amatorero nk'ubu dore hahari urusengero hano hafi yanjye abakirisitu baransura bakamenya namwe abanyamakuru rero sinsabiriza abanyamakuru nimwe muzamenya muti ubu hari ukurangiye ahangaha singize nte nkumburayi n'ikindi imana nibaha ukumva mufite kuvuga muti hari umusaza uri hariya twige n'igihe cye ntikize kiri hafi mukumva mufite kumenya mukaba mwagira icyo mumfashisha mwagira icyo mumenya ndarira hasi nk'ikinyamugera sinakubwiye ko meze icyo gihe meze nka Lazaro mu gitabo cya Bibiliya nimusoma mukagira abazi gusoma mugasoma mukagira ahose hagenda hafasha abantu uko meze nka Lazaro kuko Lazaro ntabwo yifuje ngo nzabona imana ibashyikiriza mu maboko yanjye turagushimiye cyane imana ishimwe mushime imana kandi rero nanjye ndabashimye ko ubwo munyibuka mutya n'imana iranyibuka yego n'imana ndi hafi ubu n'imana ndi hafi iranyibuka uko mumenya niko munsengera niko nsengerwa ari abatoya hari n'abakuru ubu baransengera n'ibindi rero sinsabiriza oya sawa urakoze cyane ndabashimiye rero umwe mwese twabanye dushimiye uyu musaza waduhaye ikiganiro cyiza cyane ageneye itangazamakuru ubundi njye nari Ndahiro Valence Papi ibi ni Ibicu TV uwiteka barinde muhaye muronke bye